există iPhone. Narrow Road Productions. Simbizi gusiyo nkubonye ndanezerwa iyo nakubuze mbura mawema narabikubwiye nge ndagukunda kenshi na kenshi mba nkwirukaho gatungurwa nuko utanyitayeho arira nibaza niba naracumuye gusa nkwisabire gusa nkwisabire basi mba hafi gasaro kanya saro nakunze. Kuzonga ukunda gukunda biraryoha umutima wawe ugatekana na utagukunda byo biraryana bibabaza kurusha malaria ugashavura ukibaza niba waracumuye usitinyobera usitinyobera nuko abankunda ndabakunda nanjye wacaka nanyimbe mwana nakunze.